munyarwanda nta gushidikanya kwa kuri wifuza igihugu gituje gifite amahoro, igihugu ubamo wishyura ukizana, igihugu abanyarwanda dufitemo inshingano n'uburenganzira bingana, igihugu abanyagihugu bareshya imbere y'amategeko, igihugu ubukungu busaranganyijwe uturere twose tw'igihugu, igihugu twese dufite amahirwe angana mu burezi, mu guhabwa akazi, mu kuvurwa, mu gutura neza kandi heza, ndetse no mu guhabwa ubutabera bunoze. Igihugu buri wese atangamo ibitekerezo bye mu bwisanzure, ubwisanzure butari bata uburenganzira bwa mugenzi wawe cyangwa ngo buteze impagarara mu gihugu. Igihugu abayobozi bareka abaturage bakagira ijambo mu bibakorerwa, igihugu urimo kanaka na nyiranaka nabo bakirimo kuko twese turi bene kanyarwanda. U Rwanda tubanyemo nta mwiryane, twihanganirana, tworoherana, twubahana kuko turi mu mugongo umwe w'igihugu cyacu u Rwanda. U Rwanda rubanye neza n'ibihugu by'abaturanyi, tugahahirana mu mudendezo nta kibazo. Urwo Rwanda rutemba amata n'ubuki dushobora rwose kurwubaka dushyize hamwe nk'abanyarwanda. Ndahamya ntashidikanya ko nta munyarwanda utifuza urwo Rwanda. Uyu munsi ndagira ngo twibaze nk'abanyarwanda, wibaze aho uri hose, ese harabura iki kugira ngo twubake urwo Rwanda? Ese aho uri muyobozi cyangwa wowe uyoborwa, uri mu gihugu cyangwa uri hanze, harabura iki? Ese ujya wibaza nk'umuturage w'u Rwanda ko ufite inshingano ikomeye yo kubaka urwo Rwanda rutuje twese twifuza, urwo Rwanda wifuza kubamo ntawe ugukoma mu nkokora? Ese wuzuza inshingano zawe uko bikwiriye wubaka urwo Rwanda rwakubyaye? Muyobozi, umwanya urimo uwo ari wo wose urasanga urangiza inshingano zawe uko bikwiye ku buryo umunyarwanda yumva ko nta kibazo ntaho umubangamiye? Urarangiza inshingano zawe uko bikwiriye ku buryo wumva ko uri kubaka u Rwanda umunyarwanda wese yibonamo? Kebuka uruhande rwawe urebe niba ibyo ukora bikwiriye, ujye mu rubanza n'umutimanama wawe. Ibyo wibwira ko ukora rubanda itabona, burya irabibona ikabisesengura nubwo yicecekeye. Dukeneye u Rwanda aho umunyarwanda wese yumva ko afite ihumure. Ese muyobozi, uyu munsi waba urimo wumva amarira y'abanyarwanda ushinzwe kuyobora? Ese umubabaro wabo hari icyo ukubwiye? Ese witeguye guhindura iki mu miyoborere yawe kugira ngo umunyarwanda wese yumve atuje, ari uri mu gihugu ndetse n'uri hanze y'igihugu? Ihumure mu gihugu cyacu tuzarihabwa n'uko twubatse igihugu kigendera ku mategeko. Sinangombwa ko tubisabwa n'ibihugu by'amahanga nk'uko birutse kuba mu kanama gashinzwe uburenganzira bwa muntu ka Loni, ubwo kavugaga ko hari uburenganzira bw'abanyarwanda butubahirizwa. Ese ubundi birakwiye ko umuyobozi yibutswa ko agomba gusigasira ubuzima n'ubundi burenganzira bw'uwashinzwe kuyobora? Muyobozi, ibaze niba umwanya urimo udakwiriye kuwukoresha uba imbarutso y'impinduka nziza zo kubaka igihugu kigendera ku mategeko, giha ituze n'ihumure abanyagihugu bose. Erega iryo tuze n'ayo mahoro nawe ubwawe urabikeneye. Kora ibiguha nawe ituze n'amahoro nyayo kandi arambye. Va mu byo ukora uyu munsi bituma ubunza imitima,
wibaza ngo ejo nimba ntakiri muri uyu mwanya nzaba he, nzabaho nte. Kuva uyu munsi bimbarutso yo gukora ibiguha amahoro bikayaha nawe ushinzwe kuyobora. Wikomeza kubaho mu bwoba mu bw'ibyabaye mu bihe byahise, kuko abanyarwanda twagaragaje ko dufite umutima mugari wo kubabarira. Imbarutso y'impinduka nziza mu gihugu cyacu. Reba hirya no hino urebe, maze amateka akubera isomo. Niba uyu munsi uri mu bayobozi b'igihugu cyacu, tukaba tukibona abanyarwanda bitandukanya bakurikije amasura, nk'uko mperutse kubibona kuri za Twitter, bamwe bavuga ngo uyu ntasa natwe, amasura nkayo ntayo tugira. Ese nk'umuyobozi ibyo ntacyo bikubwira? Ntacyo wibaza ngo wumve ko hari ikigomba guhinduka? Ese umutimanama wawe ntacyo gusaba gukora? Uwakubaza ikigero cy'ubwiyunge tugeze mu gihugu cyacu, wavuga ko ari kangahe? Gira ubutwari, ube imbarutso y'impinduka, kuko uyu munsi uracyafite uburyo bwo guhindura ibitagenda neza. Gukosa nk'umuntu ni ibisanzwe. Ikibi kiruta ibindi ni ugukomeza kuguma mu makosa, kandi uzi neza ko abo uyoboye babibona, babizi nubwo batabikubwira. Twese tuzi neza ko ikibi kirangira gisenye ugikora. Imbarutso y'impinduka nziza, bityo uraba usigasiye ibyiza bimaze kubakwa mu gihugu cyacu kandi wagizemo uruhare. Amateka azabiguhembera, kuko nemera ko amateka ariyo ahemba abanyepolitiki. Umunyarwanda uyoborwa ukaba ukishakishiriza mu masura, ukabona ko mudahuje isura, ari umwicanyi, afite ingengabitekerezo ya jenoside, ari ikigarasha. Umunyarwanda uyoborwa udakoma amashyi nk'uko yakoma, kuko watishimiye uko abayeho ukamuhamagarira gufungwa. Ntiwubaka, urasenya. Urasenya bukomera amashyi. Urasenya umuryango nyarwanda. Ntabwo uzi agaciro ko gushyira imbere inyungu rusange z'igihugu. Munyarwanda uyoborwa, sigaho gusenya igihugu cyawe, wanga kwamagana ikibi aho kiva hose. Ikibi ugahitamo kucyita icyiza, wasanga utabishoboye ugahitamo kwicecekera cyangwa kuba bize ngarame. Burya ntacyo umariye abo bayobozi buri gukomera amashyi, ndetse n'igihugu cyawe nta musanzu uri gutanga wo kucyubaka. Ikibi ni ikibi mu gihugu cyacu, ntabwo kigomba guhabwa umwanya, ntabwo kigomba gukomerwa amashyi, ahubwo kigomba kwamaganwa. Bityo n'abayobozi bakumva ko bakwiriye kwihutira gukosora icyo kibi. U Rwanda si paradizo, ariko dushobora kurwubaka rukaba rwiza, twese tukishimira kurubamo. Birababaje kubona uyu munsi urubyiruko ruho rwandika ku mbuga nkoranyambaga ngo wafungurira imipaka bakisohokera bakigendera. Urashaka kugenda mujya hehe? Burya amahanga arahanda. Ahubwo nimuharanire kuba imbarutso zo kubaka igihugu kitunogeye twese nk'abanyarwanda. Guhunga si cyo gisubizo. Muri iminsi yaguma mu rugo mu mujyi wa Kigali umazemo iminsi, harimo mu bayobozi b'imidugudu batinyotse bashirika ubwoba, batangira gutakamba basaba ko abo bayoboye bahabwa ibiribwa, kuko Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu yari yatangaje ko abanyakabyizi muri iyi minsi yaguma mu rugo bazajya bahabwa icyo bafungura. Igihe bitakozwe, hari abayobozi bamwe bo mu nzego z'ibanze mu midugudu batakambye. Umuntu umwe yafashe uko gutakamba kw'abaturage agushyikiriza umuntu umwe muri iki gihugu cyacu uvuga rikijyana. Yaramushubije, abona ubutumwa, yaramushubije ngo
ntimugashyushye abantu imitwe. Abantu barashonje, baratakamba, wowe ukurya ukijuta uti ntimugashyushye abantu imitwe. Ibi ni umuco mubi tumaze kwimakaza mu gihugu cyacu wo kwikunda, kwikubira no kwikanyiza. Byarashobokaga ko uyu nyakuvuga ari kijyana yahaguruka akajya kureba niba koko abaturage b'Inyamirambo, muri za Nyakabanda, Gitega, Kimisagara n'ahandi muri umujyi wa Kigali bataka batababaye, akabavuganira kuko wijwi rye ryumvikana aho gutwama uwamugejejeho ubutumwa bw'abatakamba. Ese ubundi mbazi birakwiye ko mu gihugu cyacu tugira mwe bavuga bikakirwa, abandi bavuga bikitwa ko ari ibigarasha, ko ari abanzi b'igihugu cyangwa ko bashaka kugumbura abaturage, kandi nyamara twese duhuje igihugu, turi bene Kanyarwanda. Ibi biri mu ruvutsa amahirwe igihugu cyacu kikiri mu nzira y'amajyambere, biratudindiza mu iterambere. Byari bikwiye ko ibitekerezo by'Abanyarwanda byubaka byakirwa kimwe kuko bifitiye igihugu akamaro, bigashyirwa mu bikorwa. Ibi biri mu byadufasha kwihutisha iterambere ry'igihugu cyacu. Hari ibindi byateye byo kwirirwa abantu bahanganye ku mbuga nkoranyambaga. Se murasanga hari icyo bidufashije mu kubaka no kwiyubaka, mu kubaka twubaka igihugu cyacu, mu kwiyubaka nk'Abanyarwanda? Ese kugeza uyu munsi umusaruro wakuyemo wowe ubikora ni uwuhe? Icyakora ingaruka zabyo turazisanga muri raporo ya ONU yanditswe ku Rwanda ku itariki ya 13 z'ukwa 11 mu mwaka wa 2020, ikaganirwaho mu ntangiriro z'uyu mwaka. Abazasoma iyo raporo mwasoma muri version y'Igifaransa mu gaka ka 48 aho bageze ngo les actes d'intimidation et de harcèlement vis-à-vis des défenseurs des droits de l'homme et d'autres voix dissidents s'accompagnent de campagnes de diffamation et d'intimidation en ligne de plus en plus sophistiquées. Ngeranyije mu Kinyarwanda ngenekereje baravuga ko hari abantu birirwa ku mbuga nkoranyambaga batera ubwoba cyangwa basebya abaharanira uburenganzira bwa muntu cyangwa batavuga rumwe n'ubutegetsi. Ibyo bikorwa n'Abanyarwanda bakabikorera abandi Banyarwanda, maze tugakiburwa n'ibihugu by'amahanga. Ese murumva iyo migirire ikwiriye igihugu cyacu? Ese harya ababikora murumva mukora ibihesha ishema igihugu cyacu? Harya ubwo mukunda igihugu? Kuvuga ko batubeshyera kandi ibyo bikorwa bigayitse biba byakorewe ku mbuga nkoranyambaga hatabibanga, nsanga ari gukomeza kwihamenyo y'abasetsi ndetse no kwikoza isoni uko bigaragaza ababivuga ntababeshye. Ariko nubwo raporo ya ONU yavuze ku ruhande rw'ubutegetsi bwibasira abatavuga rumwe nabwo ku mbuga nkoranyambaga, natwe ku ruhande rwacu mu batavuga rumwe n'ubutegetsi muri twarimo abarangwa n'imvugo zigaragaza ikinyabupfura gike izo mbuga nkoranyambaga. Kuba muri opposition bivuga gutukana no kutubaha abayobozi, kwirirwa mu mpuha no muri byacitse. Iyi myitwarire nta kifasha aho umuyoborwa w'Umunyarwanda, ahubwo iramurangaza tukamujyana mu bitamufitiye akamaro, tumuha ibitotsi by'uwo munsi ariko ntacyo tumufasha mu kumutoza kumva uruhare rwe mu bijyanye no kubaka igihugu kigendera ku mahame ya demokarasi. Natwe nitwikebure. Ubundi umunyapolitike wo mu gihugu nk'u Rwanda tukiri mu nzira yo kwibaka mu nzira ya demokarasi, dufite inshingano ikomeye yo gufasha abayoborwa kumva akamaro ka demokarasi, akamaro ko kubaka igihugu kigendera ku mategeko. Ariko niyo tubikora babandi b'ingoma amashyi bakajya bavuga ngo turimo turagumura abaturage, kuko mu nshingano z'umunyapolitiki
harimo gutoza umuyoborwa impamvu nziza za demokarasi, impamvu nziza zo kugira igihugu kigendera ku mategeko. Ndetse ndatekereza ko n'itegeko rigenga amashyaka mu gihugu cyacu cy'u Rwanda yemera abakora politiki gutoza ari abarwanashyaka babo ndetse n'abanyarwanda ko ni imwe mu nshingano zabo zo gutoza abanyarwanda demokarasi. Ndagira ngo rero abantu bo mu nzego zimwe na zimwe babifata nko kuvumbura abaturage basoma amategeko icyo avuga. Kuba abirirwa muri mpangara ngo hangare ku mbuga nkoranyambaga ntacyo bibwira ngo bihagarike, cyangwa ababahaye ku kazi ngo babaha kandi, ni ikigaragaza ko umugenzo w'ubupfura wapfapfanye mu gihugu cyacu. Birakwiye ko abanyarwanda twongera kurangwa ikintu cyitwa ubupfura cyamye kiba mu muco wacu wa kinyarwanda. Munyarwanda aho uri hose, uri umuyobozi, uri umuyoborwa, ukaba ushaka u Rwanda rw'amahoro n'ituze, u Rwanda rufite umutekano n'iterambere bisesuye kandi birambye, bimbarutso y'impinduka nziza mu gihugu cyawe, bimbarutso y'abaharanira kubaka urwo Rwanda rwiza twese twifuza, bimbarutso yo kubaka u Rwanda ruba igihugu kigendera ku mategeko, aho abanyarwanda tugomba kugira inshingano n'uburenganzira bumwe mu gihugu cyacu, kuko nibyo bizaduha twese kubaho mwituze nta nkomyi mu gihugu cyacu. Ba ifumba cyo mu gifaransa bita le flambeau, ikongeza ubumwe bw'abanyarwanda. Bo munyarwanda uharanira kwimika icyiza no kurwanya ikibi mu gihugu cyawe, umunyarwanda uharanira kwiteza imbere unateza imbere igihugu cyawe. Ba imbarutso yo kubaka u Rwanda rw'abanyarwanda bashyize hamwe. Murakoze.